Umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James Kabarebe yasabye urubyiruko guharanira kuba intwari kuko bafite abo bigiraho bahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi. Ibi akaba yabibwiye urubyiruko rubarirwa muri 600 rwo mu mujyi wa Kigali ubwo rwasozaga icyiciro cya gatatu cya gahunda yiswe rubyiruko menya amateka yawe. Inkuru irambuye na Jean Paul Maniraho. Mu biganiro bisoza isangano ry'urubyiruko ryari maze amezi atatu rihuza urubyiruko rukora imirimo inyuranye mu mujyi wa Kigali, urubyiruko rwiyemeje kugira uruhare mu gusigasira amateka meza no kubaka ejo hazaza hazira Jenoside. Bose twebwe dufite ideni igihugu cyacu, ariko hari ibintu byinshi tumaze iminsi tubona ku mbuga nkoranyambaga muri Congo n'ahandi hose. Congo kubera ko izi ko itashobora u Rwanda mu buryo bw'intambara y'amasasu, bari kudutsindisha intambara y'amagambo kandi ntabwo barusha u Rwanda ikoranabuhanga cyangwa se internet. Ndasaba urubyiruko ko twahaguruka tugafatanya muri runo rugamba rwo guhangana n'abariya bantu bose bari gusebya igihugu cyacu. Urubyiruko 600 rwo mu mujyi wa Kigali ni rwo rwuje umubare w'abasore n'inkumi 1800 bahe inyigisho ku mateka yo kubohora igihugu no guhagarika Jenoside yakorerwaga Abatutsi mu Rwanda mu gihumbi 1994. Rwabanje gusura urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ku Gisozi, basobanurirwa amateka ajyanye n'uko yateguwe ikanashyirwa mu bikorwa, nyuma bakomereza mu ngoro y'amateka rugamba rwo kubohora igihugu iri ku Kimihurura. Basoreje ku kiganiro bahawe n'umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu bijyanye n'umutekano General James Kabarebe, wagarutse ku nshingano zabo iki gihugu kibifuzaho n'ubushobozi bafite bwo gukomeza kubaka u Rwanda rutandukanye n'urwo mu bihe bya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo abasirikare batuvunye, ntabwo batuvunye ngo kuko ari batoya. No, namwe urubyiruko rero ntabwo mukwiye kuvunana kuko ari muri batoya. Mukwiye kuba abayobozi, kandi iyo byishyizemo ko ushaka kuba umuyobozi ubawe, ni mu mutwe gusa. Urubyiruko rwasabye General James Kabarebe kubakorera ubuvugizi, bakoroherezwa kwinjira mu mirimo izabafasha gukorera igihugu bakiri bato, kubafasha mu bijyanye no kurinda umutekano no mu bikorwa bijye bitandukanye, cyane yuko tuba tugenda tufite ibyinshi tugenda tubona natwe twumva kuri televiziyo, ariko ntitukabirebe gusa, ahubwo dufite imbaraga natwe tukabasha guhabwa training. His Excellency message pe arazibona uko muteye, minister vaha natanga raporo, nanjye mvano ntanga raporo. Urubyiruko rwagarutse kandi ku mikorere y'ingabo z'u Rwanda nyuma y'uko bakiriye bamwe mu bari ingabo za leta yagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Bavuze ko hari igihe cyageze muri ku rugamba umwanzi bikaba ngombwa ko mwifatanya bakinjira mu nkotanyi. Ese inkotanyi ntabwo zikiri inkotanyi cyangwa ziracyariho? Kuri iki kibazo General James Kabarebe yavuze ko kuvanga izo ngabo byatanze umusaruro ukomeye. Nyuma yaho zivanze nabo zarwanaga nazo zikomeza nabwo kurengera igihugu no kurwanya abajenosideri bari muri za Kongo n'ahandi, ziracyakotana rero, n'ubu zirakotana kugira ngo tugire umutekano. Hari ugukotana nk'ijambo ariko nk'igikorwa, ariko izina ubu ni Rwanda Defense Forces, niryo zina ryazo. Ariko ntabwo Rwanda Defense Force itakotana, ibikotana ahantu hose. Minisitiri w'urubyiruko n'umuco Rosemary Mbabazi washoje ku mugaragaro isangano ry'urubyiruko, yabashimiye kuba baritabiriye gahunda kuko ifitiye igihugu akamaro. Rwose nagira ngo mbashimire, murasobanutse, muzaho mugana, muzaho tugeze, muzinaho tuvuye. Mu bindi bikorwa byaranze isangano ry'urubyiruko muri gahunda yiswe urubyiruko menya amateka yawe, harimo gusabana binyuze mu mikino n'imyidagaduro, kwitabira ibikorwa by'umuganda n'inyigisho zo gukunda igihugu. Jean Paul Maniraho, i Kigali.